rw'intege. Bibiliya ivuze iki? Iravuze ngo Gideyoni yabyaye abana 70. Iyo bavuze abana ba Gideyoni 70 baba bavuze abahungu, abakobwa ntibabazwe. Ariko Bibiliya yavuze amagambo akomeye ngo muri iyo ntambara muracyari hano, ngo ajya ahantu bita Shekemu. Ageze ngo ahita ashaka y'inshoreke. Bibiliya yayisobanura. Ashaka y'iki? Ngo ahita ashaka y'inshoreke. Ashaka kandi mwumvisha ibintu yakoze. Ni umunyadutendo. Gideyoni niwe muntu wasenye ibicaniro bya Bayali. Gideyoni ngo agenda i Shekemu ngo ashaka y'inshoreke. Bibiliya yavuze ngo iki? Inshoreke ngo ahita yibyara umwana w'umuhungu. Murambabarira mu busanzwe sinjya nkunda kwambara karuvati. Nk'ubu ndi kumva ari ukuntu, ariko kubera iteraniro ryo ku cyumweru nyine nuko babimeze. Muri hangana nyimanureho banza nari nayinize cyane. Gideyoni rero ngo uyu mugore ashatse, Bibiliya iravuze ngo ahita mubyara umwana w'umuhungu. Ngo uyu mwana yitwa Abimeleki. Gideyoni agira gutya arapfa, aratanga. Atanze nyina ahita yegera umuhungu, arambwira ati mwana wanjye umashije gukura. Ati abana b'inshoreke na ba nyina ni ibintu biteye ubwoba. Ndaje mbabwira inshoreke tuzisende kandi zihure n'umuvumo w'Imana. Ngo uyu mwana akiganira na nyina ngo ahita yihuta ajya kwa ba nyirarume. Ngo ageze kwa ba nyirarume arababwira ati rero ndagira ngo tuganire. Murabona papa arapfuye kandi yabyaye abana 70 bose. Aba bana bagiye gufata ubwami, bazatuyobora. Umwana arababwira ati none ko mubona nkuze sinabayobora bigakunda. Ngo abikubise ba nyirarume baravuga ati wa mwana umaje gukura. Arababwira ati rero mwumva icyo mbasaba, je kubasaba amaboko. Je kubasaba amaboko mushyigikire nyobore nje mu mwanya wa data kandi ku ngoma yanjye muzaba amahoro. Ba nyirarume bashyira muri logique baravuga ati wa mugane ho kugira ngo tujye kuyoborwa n'undi muntu, reka dushyigikire umwana wacu. Ngo bahita bagenda mu nzu y'ibigirwamana, hari amafaranga amaturo baturaga ibigirwamana, ngo barayazana bahita bayahereza Abimeleki. Abimeleki bamaje kuyamuha, bayamuhaye bagira ngo bamushyigikire bamufata amaboko. Ngo uyu muhungu nawe aravuga ati ndabizi sinapfa gukaba gusa. Ngo ahita agenda gushakira abahungu b'inguguzi, ahita foroma igisirikare. Ngo ahita atanga ifeza ku bahungu b'inguguzi. Ngo aba bahungu Bibiliya iravuga ngo bari inkubaganye ku rwego rw'umurengero. Ngo Gideyoni ngo Abimeleki abonye icyo gisirikare gifashe aravuga ati bene mama nta kuntu nabayobora bakiriho. Ngo ahita akora agatendo, ngo bose ahita bafata 70 ngo abajyana ahantu ku gitare, ahita bica bose, arabamara abatera inkota imivira atemba. Muza amakuru mbafitiye. Haleluya. Ngo hari mu umwana bita Yotamu wacitse inkota ya Gideyoni ya Abimeleki. Haleluya. Ndashimira Imana ko nabapfira gushira. Nubwo hari abantu baguye, ariko hari Yotamu watorotse. Nubwo hari abavuga butumwa bakora ibyaha, ariko hari Yotamu watorotse. Nubwo hari abakristo bari kunywa inzoga, ariko hari abandi batazinywa. Zamura haleluya. Nguyu mwana acika inkota arayicika. Ngo arayicika. Buryo waraguye muri rogi, ariko turashimira Imana tuyiramburira amaboko muri literane. Ngiyi inkota rero ayicitse. Ngo Abimeleki amabonye abana bose amaje kubica, zari imbaraga arimbuye. Ngo arangije akora ikintu gikomeye. Ngo arangije ahita akora umunsi mikuru, umunsi wo guserebura rero. Ngo ajya ahantu bagiye kumwimikira, ahantu bita Girizimu. Ngo agezeyo, ngo abantu bamenya amakuru. Ngo baragenda babwira Yotamu, baramubwira ati ngwino ujye kureba mwene wanyu bagiye kumusukaho amavuta sha, agiye kwicara ku ngoma ya so, niwe ugiye kuyobora. Ngo umwana arasa
ngo akihagere. Amen. Akigira gute? Ndashimira Imana ko twahageze. Mumera ikiganza mubwire ngo shimira Imana ko wahageze. Ntabwo ugipfuye hano uri buhakire. Ngo arahagarara ku murongo ibice 9 ku murongo wa 7 ngavuga kome agira ati ngiye ntago ndi buzorohere ndazikomerera muri iri terane. Ntago biri bukunde ndi kumva ashaka gukomera. Haleluya. Aravuga ngo yemwe abishakemu mwe. Ngo abantu ngo yarahagaze ku mpinga hejuru ku musozi. Ngo abantu bishakemu baravuga ati iryo jwi ni iryande. Aravuga ati nimunyumve. Yemwe rubanda nimunyumve. Yemwe nimunyumve bishakemu. Yewe nawe abimeleki unyumve. Aravuga ngo kandi si ibyo gusa. Saho nshaka ko birangirira. N'Imana nayo igire gute ibyumve. Hari ibintu tugiye kwangira muri iri teraniro rya mbere. Aravuga ngo n'Imana ibyumve. Ngo abantu barahindukira baravuga Toni. Ngo Abimeleki arebye ngabona ni mwene nyine. Aravuga abona ni mwene se. Aravuga ati uyu muhungu yancitse ati ndashimira Imana. Satani we n'ubu turagucitse kandi. Ngo arangije iri jambo yaramubwiye yaramuvumye. Yaragize ate yaramuvumye. Ndagira ngo mbabwire. Haleluya. Ngo arangije ahita avuga ati bahindukiye ahita avuga ati reka yite mbacira umugani. Arababwira ati ibiti byashatse umwami ngo abiyobore. Agira ate ngo bishaka umuzabibu. Umuzabibu ngo uravuga ngo sinazajya ahora mungabana hejuru y'ibiti. Ngo umuzabibu urabyanga. Ngo bibwira umutini. Umutini uravuga ati natwe nitwahora ku mbuto zacu nitwazajya dora tubungabunga hejuru y'ibiti. Ngo umutini nawe uranga. Yesu mwami. Ngo nawe ugira gute? Reka nihute kugira ngo dusenge. Ngo biragenda bibona ngo ibiti byabuze umwami. Ngo biragenda bibwira umufatango. Gati wa mufatangwe washuka tuyobora. Ngo umufatango urababwira ati ngiye kubayobora. Ndabyemeye. Ariko uko muzajya munyugamamo mu gicucucucu cyane umunsi mwangomeye umururu uzaturuka muri umufatango uzatwika ibiti by'imyerezi Lebanon uzabimara. Ibiti bikaga ati ntacu wowe tuyobora. Ngo nta wundi yavugaga n'Abimeleki.